amateka y'urugendo rwacu, uburyo byari bigoye, cyangwa se amafilime meza twagiye dukina akagenda akundwa, aba acteur ba mbere ba danger twagiye dukinana nabo muri uru rugendo rwanjye. Yes, ariko nanabagezaho n'akazi ka driver. Nshobora kuzajya ntemberera ahantu ntwaye runaka, ubundi nkabwira ngo mukore subscribe, ariko mwibuka no guha umuhungu wanyu akazi, cyangwa se ugakenera nk'imodoka ukaba waza tukaba twayiguha muri kampani iwacu. Ngira ngo mwabibonye, umuhungu aba yanatayemo akambaro kiwe. So tuzaseka kandi tuzanezerwa cyane abo tuzagendana mu rugendo nzagenda nkora rwa buri munsi. Nzi ko muzanezerwa cyane kandi ntabwo muzigera mwicuza kuba mwarankurikiranye. Ndabakunda cyane, Imana ibampera umugisha. Cawu cawu, nakagaruka. Anyway, hano turi mu Rwanda, u Rwanda rwa Gihanga, u Rwanda rw'abahanzi, u Rwanda rukunda showbiz, u Rwanda rukunda ibintu bigiye bitandukanye. Ngira ngo banyita Kiwi, ariko abanzi neza banyita Eugene, biterwa n'uburyo wifuza kunyita. Ndi umukinnyi w'amafilime, ariko nkaba ndi n'umukomediye. Mfite byinshi cyane ngomba kubabwira kandi ngomba no kubashimira abantu banjye mwese. Ndagira ngo mbabwire ngo mbere na mbere yuko dukomeza iki kiganiro, mubanze mukore subscribe, mubanze musharinge ino video ibanze igere ku bantu banjye mwese mwese, ariko aho muva mukagera ari abantu batazi gukora subscribe. Nguvuga ngo iyo ukanze kuri kariya kazogera rimwe, urongera ugakandaho bwa kabiri. Iyo ukanzeho bwa kabiri rero, noneho uba ukonfirimye yuko video izajya isohoka ugomba kuzajya uyibona. Iyo na uploadinze video ihita ikugeraho. Reka nongere mbibasubiriremo. Hari abantu batazi gukora subscribe, akumva ko yakanzeho rimwe akumva yuko byabaye, ariko mu by'ukuri ntabwo ari kuba bigomba kugenda. Ugomba gukandaho rimwe yari ubwa mbere uje kuri iyo channel, warangiza ukongera ugakandaho bwa kabiri. Iyo ukanzeho bwa kabiri nibwo video yindi isohotse ushobora kuzajya uyibona. Rero ndagira ngo mbabwire banyarwanda namwe ba diaspora mute mu bihugu by'irwotamasimbi yo kure cyane, mbabwire ngo uyu ni umuhungu wanyu, ni umwana wanyu, mumusapotinge cyane, mukore uburyo bushoboka ubwo ari bwo bwose, haba ku buryo bw'amafaranga, haba ku buryo bwo kumusapotinga mureba video ze cyangwa se muzisharinga n'abandi. Iyi channel izajya iberaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi by'ingenzi. Ni channel umuntu tuzajya dutemberera ahantu hagiye hatandukanye, aho tuzajya tuva nk'ahangaha tukaba twajya nk'i Musanze muri resitora, cyangwa se tukajya nk'ahantu hari ibintu nyaburanga, ibintu byiza cyane, cyangwa se tukaba nyine iyi channel igomba kuzajya iberaho amakuru ya buri munsi yaramutse, amakuru ya buri munsi yiriwe, ariko yo gusohoka, yo kurya n'ahantu ha nyaburanga. Anyway, ariko reka mbanze noneho mbabwire iki kintu, mbanze mbasobanurire ngo iyi channel, mbanze mbasobanurire impamvu yitwa gutya. Bayita Kiwi Rwanda Afurika rimwe. Ndongera mbisubiremo, bayita Kiwi Rwanda Afurika rimwe. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Kiwi ni njye mwakiteri. Ninjye nyiri iyi channel. Rwanda ngira ngo murabizi ko ari igihugu. Afurika yo ntabwo nakirirwa mbivugaho. Noneho iriya rimwe icyo ishatse kuvuga ngo Rwanda Afurika rimwe, bishatse kuvuga ngo u Rwanda ni urwa mbere nyine muri Afurika. Nicyo ririya jambo rivuze. Ndagira ngo rero nshimire abantu banjye muri aka kanya dutangiranye runo rugendo rwo gukorana kuri ino channel, kuri ino YouTube yanjye. Muzajya mubona amakuru meza kandi amakuru atari ayo kubeshya, amakuru atari ibihuha rwose, ibyo byo ndabibijeje. Kandi ni channel igomba kuzajya ivugisha ukuri. Ndagira ngo nkubwire yuko nimba wakurikiranye ino channel kuva ku munsi wa mbere, tuzakomezanya urugendo mu buryo bwose bushoboka. Hari byinshi cyane muzagenda mubona kuri ino YouTube channel yanjye bita Kiwi Rwanda Afurika rimwe. Rwanda Afurika rimwe, tuzagenda tubategurira ibintu bigiye bitandukanye, tuzagenda dusangira n'abakinnyi ba filime bagiye batandukanye, tuzagenda tuvuga amateka y'urugendo rwacu, uburyo byari bigoye, cyangwa se amafilime meza twagiye dukina akagenda akundwa, abakiteri ba mbere ba danger twagiye dukinana nabo muri uru rugendo rwanjye. Yes, ariko nanabagezaho n'akazi ka driver. Nshobora kuzajya ntemberera ahantu ntwaye runaka, ubundi nkabwira ngo mukore subscribe, ariko mwibuka no guha umuhungu wanyu akazi, cyangwa se ugakenera nk'imodoka ukaba waza tukaba twayiguha muri kampani iwacu. Ngira ngo mwabibonye, umuhungu aba yanatayemo akambaro kiwe. So tuzaseka kandi tuzanezerwa cyane. Abo tuzagendana mu rugendo nzagenda nkora rwa buri munsi, nzi ko muzanezerwa cyane kandi ntabwo muzigera mwicuza kuba mwarankurikiranye. Ndabakunda cyane, Imana ibampera umugisha. Cawu cawu, nakagaruka.